Banyarwanda banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti z'ibiganiro byacu kuri Hindem Polyclinic. Uyu munsi dufite kandi twifuje kugirana namwe ibiganiro dushaka kubagaragariza nyuma y'ubushakashatsi twakoze kandi bakozwe n'abandi bantu ahantu hatanu h'ingenzi ushobora kwirinda kugira ngo utaza kurogwa cyangwa se umwana wawe cyangwa se n'abandi bantu bataza kurogwa babikirengagije batabizi. Akenshi na kenshi ibiganiro tubitanga kugira ngo duhe abantu amakuru cyangwa se abantu bagire imyizangarde bashobore kwitondera ibintu biri hanze hano, kuko akenshi urabona ko sosiyete nyarwanda cyangwa se ku isi hose abantu barimo barogwa mu buryo bworoshye cyane, kandi bikabagiraho ingaruka z'urupfu cyangwa se kuzahara no kuremba cyangwa se no kugira umubiri uhungabanye kubera ibibazo by'amarozi. Uyu munsi rero ahantu h'ingenzi hahurira cyangwa se hakunda kuboneka amarozi cyane, ahambere ni mu nsengero cyangwa se ahantu hasengerwa. Mu nsengero abantu benshi murabizi ko muri kino gihe bagerageza kugaragaza nk'aho bafite cyangwa se bageze mu gihe cyo gufashwa cyangwa se deliverance cyangwa se kuva mu byaha. Abantu benshi bakunda kwihutira kujya mu nsengero ari abarozi bafite cyangwa se batumwe na za roho, bafite za roho cyangwa batumwe na za roho kujya kugusha abantu bo mu rusengero. Bashobora kugusha pasiteri cyangwa se abadiyakoni cyangwa se abandi bavuga butumwa, ariko abantu bashobora kurabukwa ngo ni ibiki byabaye. Ukunda gusanga rero ahantu nk'aho iyo urangaye gatoya ugafata umwana ukamuheka ntushobore kumukurikirana neza, umugenzi wawe ashobora kuba ari ku ruhande akaroga umwana wawe. Rero nanone ushobora kuba umuntu yarakubuze akaba azi kuba mu rusengero akaza kukwihishamo, akagusanga mu rusengero ngo akugaragarize ko ari umukristo nkawe, utaza kumugira impungenge bigatuma yakuroga, cyangwa se ahantu hasengerwa mu mashyamba cyangwa se ahandi hantu hahurira abantu bagiye gusengera, akaba ari naho ari hamwe mu hantu abantu bakunda kurogerwa. Hari nanone mu mago y'abantu gufurikanta ingo z'abantu cyane cyane z'abarozi, abagizi ba nabi. Akenshi abantu bakunda gukerensa kuba umuntu ashobora kuba avuga ku mubyeyi w'umurozi, ntabwo aba yarabisabye, ariko iyo karande biri mu muryango. Umuntu wese yumva ko ababyeyi bawe, hari n'abavuzi b'abarozi, bivuze umuvuzi uba waravuye ku mubyeyi wari umurozi, nawe akaza kwakitinga uburozi ariko akaza kwihisha mu isura y'ubuvuzi kugira ngo abone uko azatanga bwa burozi bwe. Ntabwo aba abyikoresha kuko aba atabizi, bikoreshwa na za roho na za karande zo mu muryango w'iwabo. Niyo mpamvu no kwiga umuvuzi ukwiye kumenya umuvuzi gakondo abivana kuri indi. Iyo atabivana kuri se cyangwa kuri nyina ngo abe yaravukiye muri ubwo buvuzi, ashobora kuba nyina na se ari abarozi, akaba aje kuroga mu isura yo kwitwa ubuvuzi. Niyo mpamvu nkunda kubivuga ngo leta ishobora gufunga abavuzi gakondo, ariko ntishobora gufunga abarozi gakondo kuko babikora bihishe kandi batigaragaza. Ahandi hantu rero ushobora gusanga abantu b'abarozi hanze yo mu nsengero cyangwa se mu mago y'abantu, aho abantu babaha ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa cyangwa se bakabatega ibintu. Ushobora gusanga nanone mu masoko ni ahantu abantu bashobora guhurira, bagutegereje kugira ngo bakwangirize, ukagenda uzi ko urema isoko kandi hari abantu bapanze kukugirira nabi, cyangwa se ukaba urimo usangira n'abantu ugasohoka ukajya mu masoko. Birajyana no mu mabare, mu makabari cyangwa se ahantu hahurira abantu, ukaba wasohoka ngo ugiye kwihagarika, abantu bakabona uburyo. Bakangurira ko umuntu uri kunywa cyangwa uri gufata icyo gusoma ahantu adakwiye guhaguruka ngo agende ngo agiye kuruhuka cyangwa se kwihagarika, cyangwa se ahantu atize icupa rye ari masoma, akwiye guhagurukana n'ikirahuri cye cyangwa n'icupa rye akagaruka ari uko amaze kwihagarika, aho kugira ngo ayisige aho asanga bayangirije. Ahandi hantu nanone hari
hakunda kuba cyangwa bakunda kuregerwa cyangwa se bakunda gushyira amarozi, wasanga nko mu mayira abiri. Amayira abiri igihe cyose unyuze mu nzira cyangwa se mu mayira abiri ugasanga hari ibintu birambitse ahantu, dukwiye kuba buri wese azi ayo makuru akarorera kurenga ibyo bintu cyangwa se kubitera umugeri, ahubwo akaba yabikikira akanyura ku ruhande aho kugira ngo abantu bahore bivuza umunsi ku munsi amarozi. Rero ibyo tubabwira buri gihe, turacyakomeje ariko ibyo tubabwira buri gihe murabizi ko ari ibintu tuvura amarozi ayo ari yo yose, yaba ayo wariye, yaba ayo baguteze, yaba ari ayo bakoherereje, yaba ari ayo bagutongereye, yaba ari ibinyuze mu muvumo cyangwa muri karande cyangwa se mu mashitani. Ibyo byose tukaba tubifitiye umuti kandi tubivura mu buryo bwiza kandi bwizewe. Ahandi hantu rero ushobora guhura n'amarozi wasanga kandi ugomba kwirinda ni mu migezi. Mu migezi naho ni ahantu abantu bahahurira bashobora kujugunyamo amarozi, abantu bakaba bayanywa akabateza ikibazo. Ahandi hantu ni henshi cyane, no ku irimbi akaba ari ahantu abantu bakunda guhurira bashobora kurogana, ugasanga abantu bafashe itaka bagiye gushyingura, bagahita bafata itaka bagahita barijyana, bagahita barikoresha mu kuroga. Hari n'ababikora cya gihe kikiriyo bagatwara ivu cyangwa se bakariyora bakajya kurikoresha mu kuroga. Rero aho hantu bahaye hose ni ahantu hizewe kandi buri wese umunyarwanda wese akwiye kwirinda mbere y'uko yivuza, bitabujije ko umuntu wese waba yarahuye n'icyo kibazo akaba yararozwe, bwaba uburozi ubwo aribwo bwose aho gaturuka n'icyaba cyarabuteje, ko dufite imbaraga, ububasha n'imiti yo kuvura ikitwa amarozi. Ni karibu rero ku ivuriro ryacu, ni karibu aho dukorera ubuvuzi kugira ngo tubahe ubufasha mu kuvura izo ndwara zifatiye ku marozi cyangwa se zirogwa n'abantu abo ari bo bose mu byiciro ibyo ari byo byose. Ni karibu ku ivuriro ryacu kandi uwo ari we wese ufite ikibazo azaze tumufashe. Mugire amahoro n'ibihe byiza, murakoze.